Menya ba mumenye hani rimwe na rimwe wacu buryo ibintu binakorwa mu bikurikirane. Iyo natanze rekomandasiyo biranabafasha cyane. Niba hari izuzi wana zitanga hari amazina A B na C. Hari ikintu so, mukanya dutangiza niwe wampaye terime ubwo ndongera gukotinge. Kuki vitesse d'exécution kwihutisha gushyira mu bikorwa ibyo bintu bitinda byinshi ku ikipe y'igihugu. Twari icyo kibazo yibajije Trostin yakibajije umunyamakuru. Hari ziringe n'icyo mvuga kuko yatayizamumbe namuhamagara mu kwacu barahari icyo mvuga barahari okay mwaretse mugafata cya kibazo cya execution gihari mukacyongeraho amazina biratatu mufite none abantu bagapusa abantu tukareba kuko na timeline na timing dufite ntabwo ari kuri ku ruhande rwacu murabizi kubona abo bakinnyi rimwe na rimwe hari cyasabwe gicaha cyageze gutya kubona abo bakinnyi ntabwo ari ibyo kwicara inyarugenge kuri telefone ngo uhamagare ariko nyine icyo mvuga who are them around ni bande bahari sibyo byashoboka ko umuntu abageraho mu mwanya dufite hano dukunda kubigarukaho hari umusore ukina mu ikipe ya Everton we yamaze kutwemerera mu cicoro cy'ambere mu gihugu cy'Ubusuwisi Johan Marvin Curry ni striker full striker ubwo aho watangiye noneho John Marvin Curry we yamaze kubyemera ari tayari gukinira u Rwanda cyambere mu Busuwisi mu kipe ya Everton Sport amaze igihe mu kicaro nibyo yo nuko yari yaravunitse iyi match yaje kare kuri we yatangiye muri club ye gukina ariko ntago byari kugaragara neza kuri club ye itaza kwitabira ubutumwa bw'ikipe y'igihugu na club nize bikunda reka twizere ko ibyangombwa by'ibigomba gukorwa byakozwe ku buryo wenda match ya bene kuko yamaze kubyemera iyo bitaba imvune yagakwiye kuba yaraje aho rero turi ku murongo na analyse za gusatiriza undi mukinnyi yitwa Mbuyu Trésor ejo umushersheri yarahari umushersheri w'ingoma urabizi ko ni abigiramo uruhare runini kugira ngo ababone umushersheri uwo umushersheri urakoze kumunyibutsa sibyo ngiye wumbabare ruze kumpana numero iri keneye ndabizi ko abadukurikiye jaga kuganira nawe hari ubutumwa bamumpayeho kandi buzamufasha nawe kugira ngo akazi kagende neza naho nareba n'abarabyica byinshi erigare igihe uryoherwa ukica byinshi erindaje tuvugane umushesheri yagiye kuyoba ari mu kazi keza n'umukinishi ariko rimwe na rimwe afite imyaka 22 hari igihe nawe ari umunyu ashyira isukari komeza ntabwo byabura nimero ye ngiyo iyo mesaje sonye ni iyo ngiyo Mbuyu Trésor ni umukinnyi ukina muri ikipe twa Charlotte Independence muri USL ni nkayo uyu muhungu akinamo Jojo Yakwizera Mbuyu Trésor iyo zina twaresubiye uyu musore nawe akina poste ye ni umwe yataka excentre okay ashobora gukina kuri 7 kuri 11 n'umwata ukina uca ku mpande uyu nguyu ni umukinnyi ukiri mutoya ise ni umukongomani nyina ni umunyarwanda kazi nawe bivuga yuko yabyemeye kuri ashobora kuba yaza gukinira u Rwanda iyo ni ndio busiyo wenda umuntu yavuga ko yaba ishoboka vuba hangaha abandi ni babakinnyi dukunda kugarukaho bisaba imbaraga Emera Noam nekereza ko hano tutabeshyanye amahirwe yo gukina ikipe y'igihugu y'Ubufaransa ari munsi ya rimwe ku ijana nibyo ntabwo ibiganiro bya telefone na WhatsApp inyarugenge byakunda Emerani ntabwo ari mu ikipe ya Desha ntabwo ari mu ikipe ya Tiriari mu by'ukuri amahirwe ye ari munsi ya rimwe ku ijana gukina ikipe kimwe mu byanunguye mperutse kuganira n'umwe mu bantu uri muri pozisiyo natekerezaga ko ageze kurarambaza ngo harya ngo mama w'abinaha ndikanga ntabwo nta nubwo ibyo bintu ngo harya mama w'abinaha hirunda ari muri pozisiyo yuko numva yuko nge numva ko nk'ibiganiro babigeze ku numva mayo comment ndikanga aho ngaho ya urumva byamusize ni cyakintu navuze cya vitesse d'exécution gushyira mu bikorwa birasaba ko umuntu ahaguruka akava Kigali akajya kuganira n'umuntu netre ntabwo izamuka ntabwo izamuka ikindi ejo nongeye nanabaza na Désiré ku giti cyanjye Désiré ni pare wa Trésor Mike yego ni pare we waramubajije ko Trésor nawe tutabishyanye muri bandire y'icyiciro cya kabiri n'aba ba Rukeba bari kuzamuka aho ba Trésor ba Trossard batabona umwanya muri Diable Rouge uyu muhungu wawe mu batisimu afite chance yo kongera gukina ikipe y'igihugu y'ubuntu imyaka Trésor namaze kugira 25 byinto 24 25 ejo bundi ntago yakina yarambwiye ati Jean Luc n'abandi bari inyuma mba mu Bubiligi amahirwe nta yo kongera kubona indi selection mu ikipe y'igihugu y'Ububiligi ni make cyane sibyo ni hafi ya ntayo kwa Dominico Trésor Mike aherutse gukora move
aca kuri page imwe yandika abakinyo b'abanyarwanda kuri Instagram. Nyumungu witwa Ntwari, itwa Rwanda Bowlers, wandamujya mu yizi. Aramufollowinga aranamwandikira. Ngati ek ni byiza ko du contact se ni byiza. Ati ndashaka kugira ngo nkomeze ndebe bene wacu b'abanyarwanda, ati kandi umunyarwanda. Ndebe bene wacu b'abanyarwanda uko bari kwitwara. Ni message narayisomeye ndayifite. Biragaragara ko ngo bushake burimo. Mike Tresor ndayishimiye, nta kintu cyakorwa ukegera Freddy, ukegera na mama uri hano hakurya irunda, tukareba ko yaza mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda. Ko bishoboka barahari uyu dossier ye iranyubutsa dossier ya Berahino. Ko Berahino yahamagaye mu ikipe nationale y'Abongereza. Yego. Ariko aza kwikanga David adash kuri Peking itoboreramo atakongera gutoboreramo ahita katira kubi Burundi. I Burundi hari nibwo yabonye na Afcon, nibwo yagiye no muri Afcon. Yenyeka ko uyu nguyu nawe dossier mu bubirigi mu mande hari hagati kwa ba Kevin De Bruyne hari satire. Oya biragoye. Kandi 25 mirindi. Yazamutse ariko se warebye liste y'ababiri. Uyu nguyu byanga bikunda nawe kuri stati ye nta mukinyi numwe ku isi udakenera kuba mu international. Yewe no muri Bandere ndahamya neza ko muri imisi nta nubwo arimo arabanzamo. Arimo arakina na match nyene no muri Bandere. Championship ni urwego rukomeye. Uyu musore rero usiko yari yabaye mu kinyi mwiza w'umwe Afrika mu myaka 2 atamutse mu Bubiligi akoze na assist nyinshi. Approche ubu ngubu yako umaze kuvuga bangahe approche yashoboka reba none kandi bose b'imbere kandi Mike Tresor reba profile nyuma y'umwataka ku ikipe y'igihugu amavubi yaba ari Valère Ajouté itabaho. Arakoze cyane jado kutwunganira kuri icyo cy'abakinyi dufite bazanwa ejo bundi ari mu kiganiro kuri Arabie ministre Nyirishema yavuze ko we ahubwo ari byashaka gukina mu ingufu cyane. Berahino nguyo ari kumwe na kapiteni wa Three Lions. Yakinye yabongereza umukino umwe ariko yabaye umukinnyi mpuzamahanga w'u Burundi. Uyu na Berahino n'uyu nguyo Mike Tresor yakinye yababiri umukino umwe. Castar ati na zaha niko byagenze. Nasanze nago yari abakinye abongereza n'ibyo yakinye ko ubundi bavuga ko John muri Maroc. Oye bavuga ko imikino uri mu mikino 3 David ushobora guhindura. Nago no allegiance switch nakinura switching akagaruka mu mikino 3 turaguzinga. Umaze kuvuga bane komeza. Ubundi aha rero ikindi kiganiro. Kandi basatira. Nao ibyifuzo mubivemo. Rasa ku ntego hano hari umukinnyi yanateye intambwe je ariko akoze kuba navuga aba Rwanda Bowlers bo following. Ubu no kuvuga ngo aho bigeze ekipe y'igihugu amavuye ku bayobozi batwumve igitutu kirimo kwimukira kuri mwe mbere cyari kuba kirinye niba mubyibuka mbere cyari kuba kirinye ku buryo twarebaga dutaba bakirinye nabo ntashyigenda abana nta mupira tugira he bana uzi n'abantu bose batwitiriraga amazina yose ashoboka y'ikinyarwanda ego birimo kwimukira kuba kunkuza kuri administration murakora iki kugira ngo imbaraga hano ziyongere murakora iki kugira ngo ziyongere ahubwo niba munabikurikira neza mukabireba harimo n'abakinnyi benshi twagiye tubona kubera ko n'abatoza bashyizemo akaboko kabo kandi abo batoza ari mpuzamahanga biviriye hanze kurusha uko twebwe abanyarwanda dushyiramo imbaraga warugeze kuri Tresor ndo tugeze kuri Tresor nabo bakinnyi bane nibo wenda byegereye kuruta umuntu yabavuze uyu Tresor uyu mbuyu nu Tresor ndi twavuze Mike Tresor na Joan Marvin Curry. Birashoboka ko arundi wabone yakigarutsemo neza yaragarutse nabonye ashora no gukina imikino y'igikombe cy'igihugu cyo mu Busuwisi muri ya defense yambwiraga defense itsinzwe ibitego bibiri mu mikino 10 abo bahungu b'imbere hari kintu kinini kuri statistique Kasare wati okaze byiri kuri Mugisha Gilbert okaze byiri kuri Muhire Kevin imipira itatu ya Jojje harimo ibiri ba Brotse numwe yateye off target abantu barawibuka cyane. Ati okazio y'umutwe ya Boneri ni shoti yateye. Ati okazio nk'izo ngizo ni nyinshi ku kipe y'igihugu y'u Rwanda mu gucyana Nigeria. No ayi cyane. Kutazikonkretiza, kutabasha kuzikonkretiza bone imwe ishyira mu rushundura aho ngaho ntagara amakipe menshi ashaka gucyana Nigeria ngabone izo okazio. Ibyo twavugaga natwe kumuze ati si match zaboneka mu okazio nyinshi ariko ejo turarabonetse kuri match nka Nigeria igipe y'u Nigeria ni ya defense yabo na ikipe muri rusange ukabona okazio nk'izi nitwagaza ko match twe tufite ariko nyine marezima bikarangira utabashe kubona igihe runiki nari nkwe nge nigeze mbona equipe nationale yo muri Afrika iyo yamaze kumanura abakinnyi benshi bakina ku rwego mpuzamahanga bo ngabo buvuze David equipe nationale yo muri Afrika ibikomeye erega impamvu umupira ugana
Richard yaje gushyiramo imbaraga mu minota ya nyuma kugira ngo uyimugabaze iyo George yakwizera, ariko ntago imbaraga ari nyinshi ziri gushyirwa muri aba bandi pe kandi abakomeye cyane tuganiriye story uburyo yashyizemo imbaraga kuri George uyu ni Trezor. Ariko none ubwo Richard tuvugerega ni vice president abantu bamwumve vice president rero akeneye n'imbaraga z'abandi bano bakinnyi babereke ikindi ndi factory nakomeye noneho ubu uko iminsi hita niko byoroha no kubona abo bakinnyi bitewe nuko murimo kwitwara. Hari undi mugabo uri mu Bwongereza yamze kumbwira izina rye arambwira ati biracyagoranye hari bigarukamo ibindi birebire n'umukinnyi nawe ukina ngo mu cyiciro cya kabiri mu gihugu cy'Ubwongereza. Yamenye ko afite inkomoko ku Rwanda ntago arabyemera neza yitwa Reni ajya dufasha ni nawe wari waduhaye wa muhungu w'umudefenseri w'ikipe ya Fulham bamutije mu cyiciro cya kabiri muri League One ni cya gatatu ajya gushaka iminota yo gukina ko nabo bari mu biganiro kugira ngo barebe yuko nawe ashobora ko ati namara kubyemera nkumva ko twavuga u Rwanda tukajya ku murongo umwe ati nawe izina ry'inzaritanga nawe ni rutayizamu no striker by the way umuntu anasaba nabo banyarwanda muri hanze erega nakwibwira muri kuri uzu umwe umwataka wese wo yaba arefite ahuri n'amaraso yacu dukeneye abata ariko sinzi impamvu tavugana wa Rene Kamanzi Norvege ntigikina mu bibara by'abanyamahanga hari iki buretse hari ikintu gikomeye wavuze umukino David mwakinye muri Libya nta karite y'umuntu twabonye twari kamase umukino twakiniye Nyarugenge umuntu wa mbere ukina ahantu hagoranye nyavuga ni umunsi yabuze bizanagorana Jadi muri no minsi y'ukina umupira uteye ubwoba sinzi ko Jadi mugiye abagize ikibazo dufite undi muntu twizengo yapfa kumusimbura ejo yabonye ikarita bivuga ko nko kuri Benayibonye abica ntiyakini Kigali ntiyaboneka hari ibyo koko inyuma yego turabafite umuzamu n'abandi 11 ariko abasimbura babo harimo ikinyuranyo kinini tukiraho ngaho kinini pe tukiraho ngaho umukinnyi wa Rene Kamanzi na Norvege Norvege ntago iri kumuhamagara yego Norvege ntago imuhamagara kandi Norvege tuzuki idagikina mondial Norvege yewe na Coupe d'Europe yabaye iringarande nubushize yaranditse iheruka muri major comme no umukinnyi wabo komeje n'umukinnyi Odegaard yaravunitse ejo bundi umukinnyi nawe buriya si umwana mutoyi ukimisi afite amahirwe angahe yo guhamagarwa eske none utubonye none umukinnyi nka Rene Kamanzi laterale droit na none David tureba na Montezeze meze kuri hari ikibazo cy'amatsika ariko mfite ubaye nkushyize yitangaza rega ndaryumvishe kare nkugire ngo ntiritambutse ariko abo bantu bafite amakuru barayacishahe kurinde cyo nacyo ni ikindi kibazo simbizi kuko nacyo dukeneye kukisozaho tuvuge duti umunyarwanda wese hano hari abantu babiri sibyo hano hari abantu babiri mu gihe cyose waba ufite amakuru ku muntu runaka ariko ku rwego rw'ikinire kipe y'igihugu nanone abantu be kubizanaho kuko hari ababizana makavuyo sibyo hari abakinnyi tuba tuzi bakina ku rwego umuntu ukina mu cyiciro cya mbere umuntu ukina mu cyiciro cya kabiri muri league zitandukanye yareyo yose burya league icyiciro cya mbere n'icya kabiri abantu baba bagerageza navuga ngo focal point y'icyo kintu yaba ari inde yaba ari kwande mu ye office amavubi afite vice president ushinzwe technique n'ikipe y'igihugu ushinzwe amakipe y'ibihugu afite komiseri ushinzwe ikipe y'igihugu ibi bintu kugira ngo ndabizi ko hari ubyigeze kuganirwa banavuga bati ariko nta nubwo habaho contact icyo kintu David anafite team manager ushinzwe ikipe y'igihugu gusa na wanatanga nimero ku buryo nabo babyeyi n'abandi bashobora kuba bamugeraho ikaba yabariyo nimero birashoboka ko ari abantu bafite amakuru babo yageraho nibiratungana ariko ikibi cyabyo bishyuha nk'uko nguko amavubi yakinnye bigahita bihwekera bikazongera gutekerezwa mu kuba maze gukina ku gihugu cyacu sindabona nk'izo dosiye bazitumye ko zabananira pe ntago byananira dosiye nyinshi zagiye zikorwa kuri jadwe no mu gutungana ati naho bari n'abantu bababwire dukeneye sahabu ko ejo bundi nagize amahirwe nganira nawe yambwira ko kibazo cy'imvune yari afite n'ibindi yavuganye n'umutoza ntabwo yari tayari kuza gukina ino mikino ibiri dukeneye sahabu gakomeza gukura akaba nawe yaza akagira ikintu afasha Amavubi dukeneye Rafael Yorke dukeneye Byiringiro Rage yancene imikino nawe hari iminota runaka arimo agenda amera neza Sand Viken hari ikintu yafasha mu by'ukuri abaye ari tayari gusa no mu yindi myanya mw'abantu mwe erega n'amakarita agiye kuza dufite imikino ine mu mezi abiri dukine na Benin imikino ibiri mu kwa cumi dukine na Nigeria na Libya mu kwa cumi na kumwe ari nayo navuga ngo ni tageti
rwose mu byukuri target y'u Rwanda ni igikombe cy'Afrika igikombe cy'isi tutakigiyemo na muntu watero ndibuye ariko iri tsinda mu gihe twatangiye kubona ko bishoboka amanota ne kuri Benin nashoboka kuyashaka bya arashoboka aho na Benin tumaze imitsi tunakina tunipima ni ngufu tumaze gutinyuka ushobora kuyibona ushobora kuyikuraho amanota 3 Libya twarayibonye uburyo yakinika iriga imibare Libya yo ni imibare nta kwitsinda reka dushyiremo imbaraga turebe ko atandatu yahangaha rwose yabuguha atandatu yaboneka ari rimwe rya Abidjan ku rugero rwa 80% tukajya mu gikombe cy'Afrika nibyo ngibyo rero reka tuze mu kanya tujye ku yindi dosiye no yafunguye kuko nyuma y'iyo mukino yacisha mati atanga makuru buri gihe cyaje abone nzabivamo nge kwiruhukira nawe rimwe ajye uzaza ngambone rero biragucanze uti mubarana niwe burya abantu bageze mu myaka babananiwe cyane iyi ni